Hallelujah, yes, ashimwe cyane bavandimwe bene data mwese aho muri mwese mbanje kubasuhuza kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Amazina ni Reverend Pastor Omer, umushumba wa Family Fellowship Texas. Uyu mugoroba ndashaka kugira ngo tuganire ku jambo ry'Imana. Mbahaye ikaze mwese mufungure Bibiliya zanyu, reka dusome mu gitabo cya Nehemiya, reka dusome ibice bitatu ku murongo wa 33 tugeze ku murongo wa 34. Umutwe w'amagambo uravuga ngo bashinyagurirwa na Sanibarati. Ngobuke Sanibarati yumvise yuko twubaka inkike araraka, agira umujinya mwinshi, aturira Abayuda, avuga imbere ya bene se n'imbere y'ingabo z'i Samariya ati, ziriya mbwa z'Abayuda ziragira ibiki? Haleluya. Umva ngo Sanibarati uyu wabivugaga ni Nehemiya. Nehemiya wari ahantu mu buretwa aho yari yaragiye gusaba akazi cyangwa se guca inshuro mu gihugu cy'ubuhungiro, aza kumenya amakuru y'uko igihugu cyabo cyasenyutse, ab'iwabo babatwayemo iminyago, bahunze bagiye nta muntu ukiri iwabo. Biramubabaza cyane, agira umushinga. Amaze kugira umushinga, urumva ko wari umushinga mwiza wo kugenda akajya gusana inkike z'iwabo. Uwo mushinga akiwutekereza gusa ngo awusohore awubwire abantu atangire sensibilizasiyo, hatangira kuvuka rero ba Sanibarati. Umva nkubwire ikintu kimwe, igihe cyose uzagira umushinga hari intambara ubundi utajya uhura nazo, kubera ko ntacyo urakora. Nubona umuntu afite abanzi benshi, umenya yuko uwo muntu afite imishinga myinshi. Hari abantu badahura n'intambara, ariko nanone hari abantu intambara zibasira, cyane cyane abantu b'abakozi, cyane cyane abantu bafite imishinga. Abo bantu bahura n'intambara nyinshi cyane. Intambara rero ziba zigamije iki? Intambara, intego y'intambara ni ukugira ngo zice abantu intege, batagira ibitekerezo byagutse, bataza kugera ku ntego. Nehemiya amaze guhura ngo amaze gutekereza uyu mushinga akawugeza hanze gusa, batangiye kumwita n'amazina atari Nehemiya ngo izi mbwa z'Abayuda. Ahinduka imbwa kuko yatekereje igitekerezo cya kigabo, ahinduka imbwa kubera ko yazanye umushinga wo gutabara iwabo. Igihe cyose wazanye igitekerezo cy'amajyambere, hari abantu batifuza yuko ikintu batatekereje arimo badashobora kugishyigikira. Haleluya. Iyo ntambara nk'izo rero Satani ubundi niwo uzitera, kuko umugambi wa Satani ni ukugira ngo uzahore aho ngaho ntacyo wimariye nta n'icyo umariye abandi, kugira ngo uhore mu marira n'amaganya. Niyo mpamvu Satani iyo utekereje gusa kugira ikintu cy'iterambere wakora, Satani ahagurutse intambara kugira ngo utagera ku nsinzi. Haleluya. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo twige ku magambo, ndashaka kugira ni gute dushobora kugera ku nsinzi y'umushinga wawe. Haleluya. Sanibarati ngo bamwita amazina, umva Nehemiya bamwita amazina ngo ziriya mbwa z'Abayuda ngo zizayigera kuki? Umva ku murongo wa 33 ngo mbese bariyubakira igihome cyangwa se bazatamba igitambo? Barenda kubaka ngo basuzuzeho, basurizeho, bagiye gutaburura amabuye bayakura mu byavu by'ibishingwe kandi yahiye. Haleluya. Kandi Tobiya w'umwomoni yari kumwe nawe aravuga ati, nibyo bubaka ibyo ingunzu n'ibyurira
izasenya iyo nkike yabo yamamuye. Umva, iteka ryose iyo ugize igitekerezo cy'iterambere hari intambara uhura nazo ziguca intege. Abakwereka yuko bitazashoboka baravuga, abakwereka iherezo ry'umushinga wawe utaraya, wewe urabona successful, wewe urabona inkike zihagaze, ariko abakurwanya ba Tobiya batangira kukwereka zaguye. Haleluya. Uyu mugoroba hari ikintu Imana ishaka kumenya. Iterambere ryawe ryose, icyo ushaka kuzageraho kiri mu burenganzira bwawe. Nta kintu uzabyuka mu gitondo ngo buce mu gitondo Imana yakugejeje muri dreams zawe. Iteka ryose bizakenerwa yuko habaho intambwe yawe ya mbere. Kandi iyo ntambwe yawe ya mbere yo gutekereza icyo ushaka kuba cyo, kuko Uwiteka kubaza ngo urashaka ko ngukorera iki, iryo zina wihaye, ndashaka kuba umucuruzi mukuru, ndashaka kuba umuganga, ndashaka kuba dokiteri, ndashaka kuba icyo ushaka kuba cyo cyose, kiri mu burenganzira bwawe, kuko Imana yaguhaye uburenganzira ngo mbwire icyo ushaka ko ngukorera. Iyo rero umaze kubwira Imana icyo ushaka, iyo umaze kubwira Imana umushinga, ndashaka kuvuga ngo umushinga ni wowe uzite uwitekerereza, umushinga uzakuva mu mutwe, maze utere intambwe ya mbere. Haleluya. Ko gutera intambwe ya mbere rero ni ukubyiyumvisha noneho no gutangira kubivuga ugahaguruka. Iyo wahagurutse rero intambara nibwo zihaguruka nawe, zihagurukana nawe intambara, kuko Satani intego ye ni ugushaka kugira ngo ahora adukengedaza ugume muri hasi. Hari abantu Satani ahora yima, hari abantu bifuza kukubona uba kubona uri umukene, hari abantu bifuza kukubona uhora udepanda n'abandi, hari abantu bifuza kukubona uhora ufashwa n'abandi, hari abantu bifuza kukubona uri umuntu wo hasi uri munsi yawe. Igihe cyose utangiye guhaguruka, abo ngabo ni bo bagukandagira, baguhakandagirisha amagambo akomeye, bagukandagirisha kugucira intege, bagukandagirisha ntibishoboka, bagasenya imishinga yawe ukiyubaka mu bitekerezo. Ariko umwanzi wa mbere ushobora kugusenya ni ukubura kwizera ibitekerezo byawe, kandi umufasha mukuru ugomba kugufasha burya si abantu. Haleluya. Ni Imana yawe. Igihe cyose uzatangira umushinga wawe uzawereka Imana, numara kwereka Imana kandi wizere yuko byose bishoboka mu Mana. Iyo utigendanye kwizera byanze bikunze icyo ushaka kugeraho cyose urakigeraho. Birashoboka kuba yego intambara ntushobora kubura guhura nazo, ariko ubuzima, reka nkubwire iri jambo rero, ubuzima bwacu ubundi muri iyi saha ngaha ni intambara. Ubuzima ni amarushanwa. Ntabwo ushobora kugera kuri success utahanganye. Ntabwo ushobora kuzitwa umugabo utaraciye mu bibazo. Ntabwo ushobora kuzita intwari. Nta ntwari zibaho nta ntambara. Haleluya. Abantu rero badazi guhangana nibo badahindura ubuzima bwabo, nibo batinjira mu buzima bw'iki bw'isi. Sinzi isinzi ushaka kugeraho mu buzima bwawe, sinzi ibyifuzo, sinzi dreams ufite. Wegereye umuririmbyi ukamubaza, reka mvuge muri aba bahanzi bakuru bagiye bahindura amateka, nabo bagiye, hari abantu usanga agiye agahindura amateka akisanga ahantu nawe atakekaga kuba, ugasanga ubaye umuhanzi ku rwego rw'isi. Nyamara ukubwawe ugitangira hari abakumvishaga yuko ndetse no ku rwego nasiyonali cyangwa se reka mvuge muri timu murimo ko ntacyo uri cyo. Levo, igihe cyose levo abantu bakubonamo ibitandukanye na levo Imana tubonamo ni levo nini cyane. Haleluya.
ariko abantu bahora batubona kuri level yo hasi umwanzi wa mbere rero ushobora gutuma utinjira muri level Imana igushakamo ni igihe wumvishe ni weho wenyine igihe wemeye abantu bakubwira icya mbere menya yuko Imana iguhanzeho byinshi cyane Imana yaguhamagariye gukora ku rwego rw'isi niyigutuma igutuma ku rwego rw'isi ikakubwira ngo mugende muhindura amahanga kubavuga butumwa ntabwo muri abavuga butumwa bari ku rwego rw'ilokali muri abavuga butumwa bwo ku rwego rw'isi yose njya nibuka nkiri muri Afurika nigeze kuganira n'umuntu arambaza ngo mbese rugera muri Amerika uzakora iki ndamubwira ngo nzakomeza ubutumwa arandeba araseka aravuga se ubutumwa mu cyongereza gihe se umuzungu uzahagarara imbere ukamubwira ubutumwa bwiza ninde kandi koko ibyo yavugaga nibyo we yarabiyavuriwaga mu rwego rwe akareba icyongereza ntacyo nzi kandi ngiye mu gihugu bavuga icyongereza yakumva abantu ngiye guhura nabo ni abantu bitakora abanyabwenge akumva ko ntacyo nabamarira mu bwenge bw'abantu nibyo yavugaga byarashobokaga ariko reka nkubwire ubwenge kumenya ubwenge ni ukubaho Uwiteka kandi ikidashobokera umwana w'umuntu imbere y'Imana kirashoboka Imana nta muntu n'umwe n'ikiragi yagiha Mose ni wo wageze imbere y'Imana ari kenyagaza ari impanura yindi ikiragi amwereka apuruva Imana ikagerageza kurwana no kugira ngo ipuruve Mose ko ashoboye Mose nawe akagerageza akarwana intambara yo gukonveka Imana yuko adashoboye ngo sinzi kuvuga de nta ntwaro mfite akarumva ibyo ni byo bitekerezo biba mu mitwe yabo ni nk'aho iterambere n'isinzi hari abandi bantu tubona bari mu rundi rwego bashobora kuba ariko ndashaka kukubwira ngo urwo rwego rwo hejuru rwose Imana irukubonamo weho nubwo isi cyangwa wowe ubwawe wakwibona ku rwego rwo hasi ariko Imana ikurema yakuremeye urwego rwo hejuru haleluya Imana yakuremye izi ko byose bishoboka imbere yawe Imana yakuremye yuko izi ko washobora byose kuko niyo igushoboza reka Nehemia yahuye n'intambara ariko ikishimishije nuko ukomeje iyi nkuru ya Nehemia nta cyamubujije kubaka izi nkike yazubatse kandi arazisoza uyu munsi ndashaka kugira ngo tuganire ni gute ushobora kugera ku nsinzi yawe ni gute ushobora kugera ku nsinzi ya vizio yawe ufite vizio ufite ibitekerezo ukeneye kuzaba umucuruzi mukuru ukeneye kuzaba docteur ukeneye kuzaba umuhanzi international ukeneye sinzi icyo ushaka kuba cyo cyose ni gute wabigeraho ni gute wahangana n'umwanzi ushaka kugusubiza hasi haleluya imbere y'Imana ndashaka kugutangariza ngo icyo ushaka kubaho cyose imbere y'Imana birashoboka iryo ni ryo banga icyo ushaka kubaho cyose imbere y'Imana birashoboka ijambo ry'Imana riravuga muri Luka ibice 15 umurongo wa 7 ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri muzasabe icyo mushaka cyose toko iterambere ryacu Imana imbere y'Imana ni choice zawe icyo ushaka kuba cyo cyose ni amahitamo yawe haleluya uyu munsi rero ndashaka kugira ngo usobanukirwe intambara z'ubuzima niko dushobora guhangana n'umwanzi ushaka kugukandagira n'umwanzi ushaka kugusubiza hasi n'umwanzi urwanya upfubya vizio ikubamo n'umwanzi udashaka yuko ugera ku cyo Imana yashatse kugeraho ubuzima ni uguhangana reka dusome muri Yesaya ibice 40 umurongo wa 29 kugeza kuri 30 Yesaya ibice 40 umurongo wa 29 kugeza kuri 30 ijambo ry'Imana rinatubwira ngo iki ngo niyo iha intege abarambiwe kandi uti
azongera imbaraga abasore b'imigenda bazacogora baruhe n'abasore bazagwa rwose ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bagurukishe amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora haleluya umva hari abantu amavisiyo yabo yapfubye abasore b'imbaraga abantu b'abanyabwenge hari abantu bacitse intege ibyo bari baratangiye babivamo ariko bibiliya tubwiye ngo ariko abiringira Uwiteka haleluya ngo niyo kwanza ibongera imbaraga igihe abantu bose bakubwiye yuko ibyo uri gukora bidashoboka imana iyo uyibajije ikubwira ko bishoboka igihe wumva wananiwe waciwe intege n'amagambo ya Sanibalati imana iyo irongera ngo ikakongera imbaraga hari igihe abantu bakubwira amagambo bikageraho nawe ukabona ko ibyo bakubwiye ari byo bakagukomeka ariko ngo abiringira Uwiteka rero nushaka kwiringira Uwiteka ubundi uzave mu mavi y'abantu umuntu wiringira imana ava mu yo umuntu utiringira imana ahora yifuza gushaka kumenya icyo abandi batekereza icyo ugiye gukora cyose urabibonutse ariko umuntu wiringira imana agendera ku bye kandi iyo watangiye gukora ibyo wiringira imana abo hanze rimwe na rimwe babona ko ibyo uri gukora ari ubusazi si ngombwa kugira ngo babyumve birashoboka kuba bidafite ishusho ukibitangira ariko iyo ugendana n'imana we iyo shusho uko ikuri mu mutwe no mu mutima weho n'imana yawe si ngombwa ngo ukomveke no gupfuva abantu uko uzabigeraho ahubwo reka abantu bazarebe finale yawe haleluya yesu ashimwe cyane ngo niyo iha intege uyu munsi ijambo ry'imana rirashaka kukubwira uhora usaba imana umugisha uhora usaba imana kuzamuka uhora usaba imana guhindura amateka yawe nyamara imana ntabwo ari yo uzaryama ngo buce mu gitondo imishinga yawe yaje kuyigukorera iyo yaguhaye ubwenge iriho kugira ngo igufashe iyo kuba waratekereje icyo gikorwa wari ugiye gukora kuba waratekereje uwo mushinga w'ubucuruzi wari ugiye gukora kuba waratekereje kuzagira icyo ukora ni imana yaguhaye iyo reverasiyo ariko ikizatuma utahindura amateka yawe ni uko uzagera mu nzira ukaba deviye n'abasanibarati n'abatomiya wumva ijwi ry'imana yirinda kuva kumva amajwi yandi yo mu nzira amajwi kuko hari amajwi yitwa satani ni mubi satani aturwanya aturwanya atwereka ko adukunda aturwanya atwereka ko adufasha ariko umuntu wiringira imana ukora ibyawe nubwo waba wumva ko bikomeye ariko ukiringira yuko imbaraga z'imana zizagushoboza haleluya imana ikeneye kureba success yawe burya iyo ugeze ku ntego zawe imana nayo irishima kuko iyo uhamye imana ko yagushoboje naba izina ry'imana ryongera guhabwa icyubahiro imana ntiyishimiye kukubona uri umukene imana ntiyishimiye kukubona uri mu buzima bwananiwe imana ikeneye kukubona wageze ku nsinzi maze iyo nsinzi ukamenya neza yuko ari yo yayikugejejeho maze imana ikakubona uri umukire maze ikakubona imana ikakubona uri mu rwego rwiza maze wagenda uvuga yuko ari imana izina ryayo rigahabwa icyubahiro haleluya uyu munsi ndashaka kukubwira ngo ibyo wapfuye byose haracyari amahirwe yo kubizura igihe cyose uvanye amaso yawe ku bantu ukayashyira ku Uwiteka reka dusome muri Timoteo wa kabiri ibice bine umurongo wa karindwi reka tumaze dusome mu Bakorinto ba mbere ibice icyenda umurongo wa 24 kugeza kuri 27 Abakorinto ba mbere haleluya ibice bine
ibice abakorino ba kabiri sorry abakorino ba kabiri ibice bine abakorino ba mbere ibice bine ibice 9 umurongo wa 24 ibice 9 umurongo wa 24 First Corinthians chapter 9 verse 24 to 27 reka twumve icyo ijambo ry'Imana rivuga mu birori abasiganwa biruka bose ariko ugororerwa akaba umwe namwe abe ariko mwiruka kugira ngo mugororerwe umuntu wese urushanwa yirinda muri byose umva ngo umuntu wese urushanwa yirinda muri byose abandi bagenze neza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika naho twebwe tugenzereza neza tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe ibitangirika nuko nanjye niruka ariko si mutazi ahonja nkubitana ibipfunsi ariko sinkuhusha ahubwo mbanza umubiri wa mbabaza umubiri wanjye nyukoza uburetwa ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye nta bo ntaboneka ko ntemewe haleluya aha turashaka kuvuga ku mishinga uko umushinga ushobora gukora aha ngaha bibiri navuga ngo hari abakora amarushanwa ngo baharanira amakamba azashira amakamba ngo ibitagira umumaro haleluya ubuzima bwose ubundi navuze ngo success yose cyangwa se insinzi yose iva mu ntambara nta mushinga ushobora kugera umushinga uko wawutekereje kugira ngo uzawugeze hahandi watekereje hahandi muri viziyo hari intera nini cyane n'urugamba runini cyane kuva mu bitekerezo cyangwa se ku munsi wa mbere kuzagera hahandi washatse kuwubona haleluya hari intera nini cyane kandi hari intambara nyinshi cyane kandi iyo ntambara iyo witangiye niba uri umuntu utazi kwihangana ugeza hagati ukawuvamo utarawugeza hahandi wawushatse kuki kuko wahuye n'ibiguca intege aha ngaha bibiri navuze ngo hari abantu benshi ngo biruka muri ayo marushanwa ngo ariko nko kubera ko imishinga yabo ayo marushanwa yabo baba bari kwiruka mu bintu bitagira umumaro bintu bazasiga mu isi ibintu bitabafatiye umumaro ariko uyu mubwiriza we yavugaga ngo we ku mushinga we ngo mu marushanwa we ubu umushinga mwiza yavugaga uyu yari umuvugabutumwa ngo ndaharanira kugira ngo muvuge neza ndaharanira kugira ngo mubwire abantu kandi nanjye mbibwire ndaharanira kugira ngo agakiza nkageze mu bantu kandi nanjye kangereho kugira ngo nanjye ningera hahandi kuri tope ni mu ijuru ningera hahandi kwa data ngo nazagaragaraho intenge ntazagaragara nk'icyapa cyerekana ijuru ngewe ntari kujya mu ijuru haleluya umushinga wawe wawunonosoye ugomba kureba
niba koko uyu mushinga aha baravuze imishinga itandukanye ndabizi ni kubwira abantu batandukanye ariko manzu susuma icyo uri gukora manzu susuma ayo marushanwa uri kujyamo manzu susuma ibintu uri gutamo umwanya ese bihesha imana icyubahiro kuko icyo kintu ugiye gukora kugira ngo imana iguhe umugisha kugira ngo imana igishigikire ni uko imana iba igifitemo inyungu hari ibintu bijya bitangira bigapfira mu itangiriro kubera iki kuko imana yabigaye bigitangira ntabwo uzatangira umushinga uri umurokore ngo utangire umushinga w'akabare ni imana iwushigikira ntabwo bishoboka ntabwo uzatangira umushinga ngo ukore utangire umushinga urimo ibintu bitubaha imana iteka ryose niba ushaka kugira ngo uzabone sapoti y'imana manzu urebe inyungu y'imana mu byo uri gukora haleluya niba uri umuririmbyi niba uri umuhanzi kugira ngo uzagere kure reba mu bihangano byawe urebe aho imana yisanga kugira ngo imana iguhe umugisha ese mu butumwa uri gutanga muri ibyo bihangano byawe ese birubaka ubwoko bw'imana maze urebe yuko koko uri kugendana n'imana ariko niba ari ibisenya ubwami bw'imana ahubwo imana izabihagurukira ibirwanya haleluya aha ndashaka kuvuga ngo gusuzuma ibyo dukora gusuzuma ibyo dushaka guteramo imbere kureba imirimo dukora reba urwego rwose ushobora kugeramo uzarugezwamo n'imana ariko manzi usuzume niba koko icyo ugiye gukora niba gishimwa n'imana reka dusome muri Timoteyo wa kabiri ibice bine umurongo wa karindwi Timoteyo wa kabiri ibice bine umurongo wa karindwi haleluya umurongo wa karindwi ngo narwanye intambara nziza narangije urugendo narinze ibyo kwizera ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka iryo umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi nyamara si njye njyenyine ahubwo ni abakunze kuzaboneka kwe bose amen umva ngo narwanye intambara nziza sinzi intambara uri kurwana sinzi ibyo uri gutamo umwanya sinzi aho uri kuzamukira sinzi urugamba urimo mu buzima bwawe ngo narwanye intambara nziza Timoteyo yarabivuze ngo ahasigaye mbikiwe ikamba hari ibintu rero nubwo navuze ngo ubuzima ni urugamba kandi iteka ryose umuntu aba ashaka kugira ngo ugere ku nsinzi kandi iyo wamaze kugera ku nsinzi hari amakamba hari urwego ugeramo ukabona amakamba y'ibyo uri gukora ukabona inyungu ukabona yuko abantu bagatangira gushima ibyo uri gukora ugatangira kurya ku musaruro ariko hari indi mirimo nanone dukora ushobora kutabona umusaruro ahangaha kuri iyi si umuntu w'umucuruzi iyo acuruje cyane aracuruza akava ku rwego rw'akaduka agacuruza akajya ku maduka agacuruza akajya ku isoko mpuzamahanga agacuruza agatangira kwitwa amazina akaba miliyarderi agacuruza akazamuka agenda ahabwa amakamba ariko twebweho
aragenda agakora neza agashiramo imbaraga akava ku rwego rw'amena akagenda akaba mu baofisiye akazamuka akaba mu bagenero akazamuka akagera ku rundi rwego icyo ukorana umwete cyose urazamuka kandi uko uzamuka niko ugenda uhabwa amakamba uko uzamuka niko ugaragara uko uzamuka niko ushimwa n'abantu uko uzamuka niko ugira sikise iyo ukora cyane wihanganira ibyo ucamo byanze bikunze iyo uri kubona umusaruro nawe urishima ariko Timoteyo we haravuga ngo narwanye urugamba rwiza ahasigaye nzi ko nzabikirwa ikamba hari imirimo yindi ikorwa ahangaha ku isi idakeneye kugira sikise hari imirimo yindi cyangwa se amarushanwa akorwa ahangaha ku isi adakeneye kuvugwa cyangwa se gukora iki ahubwo yishimira iki yishimira ko azambikwa ikamba ko hari ikamba bikiwe ku murimo yakoze haleluya aha ndahumuriza cyangwa se ndatera intege abakorera imana bose birashoboka kuba umurimo ukora utagaragara nk'abantu njya nkunda kuvuga nk'abantu bakora mu rusengero reka mvuge nk'umuntu imana yahaye impano y'ubudiyakoni akazi ke ni akazi gaciye bugufi cyane nta na rimwe azazamuka nibura no ku gatuti basi ngo avuge ngo abantu bamurebe akazi ke ni ukwirirwa ahagaze ku muryango atwaza abantu ibitabo ni ukujya gukoropa toyireti z'urusengero ni ugukubura urusengero ni uguhanagura intebe mu by'ukuri bigaragara ko ari umurimo ugayitse ariko imbere y'imana haleluya imbere y'imana hari ikamba ubikiwe uzabikore ubyishimiye nubwo bidafite crown nubwo bidafite ikamba ahangaha mu isi ariko mu ijuru imana irekoresha umurimo cyane wo guca bugufi haleluya ndavuga ni gute ushobora kugera ku nsinzi yawe natangiye mvuga ngo icyo ushaka kuba cyo cyose hamwe n'imana birashoboka kandi icyo uzaba cyo ni weho ubifitemo uruhare ahasigaye imana ikemezanya nawe ntabwo uzaryama buke mu gitondo imana ikugize ngo imana yakugize miliyarderi ahubwo nuryama ukagambira kuba umucuruzi ugakora asigaye ukereka imana urwego ushaka kugeraho imana nubigendanamo kubaha imana byanze bikunze imana izaha imirimo y'amaboko yawe umugisha ariko hari intambwe ya mbere kandi bikagusaba kwihanganira ibicantege ugenda uhura nabyo mu nzira ukava ku majwi y'abantu asigaye ukayoborwa n'uwiteka byose birashoboka hamwe n'uwiteka haleluya reka uyu munsi wa none nkubwire iri jambo imana ntiyishimiye kukubona ku rwego rw'amarira imana ntiyishimiye kukubona wabivuyemo imana yakuremye ikurema uri umuntu spesiyale kandi ikuremana umugambi ukomeye imana yakuremye hari ukuntu abantu bagenda bakakudeklasa cyangwa se weho wenyine ukideklasa ugasanga wishize ku rwego nk'aho ntacyo uri cyo wanahaguruka ushaka no gukora ikintu ugatinya abo muri kumwe kuko bamaze kukumvisha yuko ntacyo umaze ko ntacyo umariye abantu ntacyakuvamo nta musaruro ukurimo washaka gukora akariko kose abantu bakagukomera abantu bakagusubiza hasi ariko amakuru ngufitiye umunsi wa none ni uko waremwe mu buryo buri spesiyali uri umugambi utangaje w'imana kandi ikintu icyo ari cyo cyose cyose ndavuze ngo ikintu icyo ari cyo cyose ushaka kuba cyo imana yarabikwemereye yuko wagishobora kuba cyo kuko ijambo rivuga ngo ni munsabe ngo icyo ushaka cyose icyo ushaka cyose ntabwo ari ijambo rya bamwe ni ijambo rya twese ngo kandi ngo niwizera gusa iryo jambo
rifite imbaraga mu kwizera Matayo Luka 15 umurongo wa 7 ngo kaguma mu magambo y'Imana ibyo ukora byose ukabisuzumira mu jambo ry'Imana ukareba ko ritakuvana mu murongo ukareba yuko Imana ibifite mu ruhare ngo icyo ushaka cyose Imana izakwizemezanya nawe haleluya njya nibuka ngihaguruka kuva kera nagambiriraga kuzaba umuvugabutumwa narabikundaga kandi niwo murimo nkunda mu buzima bwanjye haleluya njya nibuka nkiri muri Afrika umuntu yigeze kumbaza ngo ariko ngo pastor ngo nugera muri ngo nugera muri Amerika ngo uzakomeza umurimo w'Imana cyangwa nawe uzajya muri kampani ushaka amafaranga asigaye ujyohereza amadorari ndamubwira ati nzakorera Imana kugeza gupfa arandeba araseka ngo za ngo none se uzakorera Imana muri Amerika ku cyongereza kingana gitse ngo si uwo murimo ntawe ni nkaho yatekereje yuko icyo gihe yumvaga ko wenda aho ngiye nshobora kutazahura n'abavuga ururimi rwacu aravuga se umuzungu wamuhagarara imbere ukamubwira ubutumwa ki wowe bariya abantu ko ari abanyabwenge ko ari abantu bajijutse ko ari wababwira iki ariko koko hari ibintu umuntu avuga muri cano ye wabyumvira mu mubiri ukumva ibyo ari kuvuga nibyo ariko njye naravuze ati sinzi uko bizagenda nibisaba kwiga icyongereza nzakiga icyo bizansaba cyose ariko numva mu buzima bwanjye sinshobora kubaho ntakorera Imana sinshobora kubaho ntakora umurimo wa data icyo kintu ndashaka kukubwira ngo uhaye urwo rugero gusa ngira ngo nkumvishane ntukene nta muntu ukeneye kugusobanurira uko uzamera icyo ushaka kuba cyo cyose kizakomoka muri wowe kizava muri wowe ni amahitamo yawe kuko Imana yaguhaye iyo choice Imana yaguhaye uburenganzira bwo guhitamo icyo ushaka kuba cyo nushaka kuba niba uhisemo uyu munsi wa none kuba umucuruzi ukomeye bibwira Imana kandi utangire kugira icyo ubikoraho Imana izabikugezamo nuhitamo kuba umuganga fata inzira y'ishuri utangire kujya urara mu makaye wiyemeze urwo rugendo ariko wigusenga wigusenga ngo Mana ndashaka kuzaba dogiteri byange bikunda Imana izabikwemera izabigu niba ushaka kuzamuka mu rwego rwa gisirikare genda ujye wemere utangire hasi ujye kuba ku rutu utangire hasi ugire disipurine wemere icyo ugomba kuba cyo ubikiranukire musenge Imana ngo Mana ndashaka kuzaba generali byajya bikunda Imana izabigu nta kintu na kimwe na kimwe na kimwe Imana idashobora kuguha Bibiliya iravuga ngo niba ngo abana banyu babasaba ngo babasaba imigati nimubahe amabuye babasaba amafi nimubahe inzoka ngo se njyewe so mu ijuru ubakunda cyane kuruta uko mukunda abana banyu bizagenda gute haleluya Imana yanga umuntu utagira vizio Imana yanga umuntu udashaka utagira intego Imana yanga umuntu ugira ubwoba Imana yanga umuntu utayizera kuko ikintu gishobora gutuma utaba icyo ushaka kuba cyo ni igihe wabuze kwizera ni igihe icyo ugiye gukora icyo wasabye Imana kitarimo Imana itagifitemo inyungu cyangwa se Imana ibona yuko ntacyo kikumariye ntabwo uzarara amajoro winginga ngo Mana ndashaka akabari ngo Imana ikaguha oya ntabwo bishoboka ariko uko bimeze kose nurara ijoro uvuga ngo Mana ndashaka kuzagira resitora imeze gutya Mana ndashaka kubaka hoteli imeze gutya Imana izayiguha haleluya kuko imbere y'Imana byose birashoboka Imana
yiteguye kukuha umugisha. Imana yiteguye kukubera umufasha. Imana yiteguye kugendana nawe. Twatangiye kuri Sanibarati ngo aricara aratekereza nk'umuntu umwe. Abantu igihugu cyose bahunze, abantu batatanye babatwaye iminyago, ariko we wenyine ahaguruka mu rugo yari arimo ari umuboyi, aravuga ngo ngiye gusana inkike. Yari umurimo atagomba gukora wenyine, yari abizi neza yuko ari umushinga ukeneye sapoti, ariko aratinyuka abibwira abantu, maze abantu bashigikira igikorwa, bashigikira igitekerezo, maze ibihumbi n'ibihumbi barahaguruka, za nkike barazi. Weho wenyine ku giti cyawe ushobora gushinga kampani yakoramo abantu ibihumbi n'ibihumbi, birashoboka, ukaba CEO w'iyo kampani. Mu gihe umushinga wawe unonoseye neza, Imana ikawusangamo pourcentage. Mu gihe watangiranye umushinga wawe kuva mutangiriro, kuva hasi ukawutangirana Imana, uzawugerana ku musozo n'Imana. Haleluya. Ikibazo gishobora gutuma utawugeraho ni igihe watinye gusa. Ntutinye, ntugire ubwoba. Ni igihe wumvishije amajwi y'Abasanibarati mu nzira guca intege. Imana ikunda abantu bagira intego kandi ishyigikira intego zacu. Haleluya. Imana yiteguye kukugeza ku ntsinzi. Imana yiteguye kukugeza ku rwego rwose ushaka, ariko mu gihe uzemera gutera intambwe yawe ya mbere. Intambwe yawe ya mbere ni ukugaragaza iyo vizio no guhaguruka ugatangira gukora, asigaye ikagufata ukuboko ikagushoza. Haleluya. Uyu munsi ndashaka kugira ngo sengere abantu bafite vizio ariko vizio zabo zapfuye, bafite imishinga ariko imishinga yabo barayihagaritse, barayitangiye bagera ahantu ku rwego runaka bacika intege, batangiye business ariko barazihagarika, batangiye amashuri. Watangiye ushaka kwitwa docteur ariko ugera ku rwego runaka uhura n'abaguca intege, uhura n'imbogamizi, uhura n'umwarimu ukubangamiye, uhura n'ikibazo cya minervare, ibintu byose urabihagarika, by'amashuri bivuyemo ujya gushaka akazi muri kampani. Ndashaka kukubwira ngo uyu munsi wa none, uyu munsi wa none, uyu munsi wa none, Imana yiteguye kugufasha. Imana yiteguye kugendana nawe. Imana yiteguye kuzura ibyapfuye. Imana yiteguye kuguha imbaraga. Imana yiteguye kugusapotinga mu mushinga wawe. Imana yiteguye kugendana nawe mu byo ugiye gukora. As long as ibyo urakora byose uzabikirangukira mu Imana, Imana igiye kuguha umugisha. Izo vizio, icyo gitekerezo, uwo mushinga, urwo rwego watekereje kuzageraho, ntabwo wari umugambi wawe, wari umugambi w'Imana. Kuko Imana yaturemeye kuzaba imitwe, ntabwo yaturemeye kuzaba imirizo. Imana yaturemeye kuzajya kubaho ubuzima bwiza, apana ubuzima bubi. Niyo mpamvu rero, Satani wageze mu nzira guca intege, nawe uratinya. Satani yageze mu nzira aca mu bantu, aragusenya. Nawe ubivamo, ariko uyu munsi Imana irashaka kugira ngo ongere uhaguruke. Mose umunsi Imana yamuhagurukije yahuye n'abamuca intege mu rugendo rwe, yahuye n'abamurwanya, ariko yakomezaga kwiringira Uwiteka. Uyu munsi mu rugendo rwawe, mu mushinga wawe, muri vizio yawe, Uwiteka yiteguye kugufata ukuboko maze ugakomeza urugendo. Haguruka maze dusenge. Mana nziza, Mana ikomeye, uyu mwanya tuguhaye ikaze. Mweretse mwene Data wagize umushinga ukagera mu nzira ugahagarara. Mweretse umuvandimwe uciye bugufi imbere yawe, akweretse plan, vision afite. Yayisengeraga ataragira, ataramenya neza uko biragenda, ariko uyu munsi agize confirmation yuko ushigikiye, yuko azamuka,
ushigikiye yuko akora akaba umukozi mwiza, ushigikiye yuko ava hasi akajya hejuru, ushigikiye yuko agera ku nsinzi. Ndagusabye rero Mana ngo umwambike imbaraga zawe, ndagusabye Mana ngo umuvane amajwi yose amuca intege ya Sanibalati na Tobiya, amuve mu nzira, business ye ihaguruke, umurimo ye, amashuri ye yongera akomeze. Ndamusabiye imbaraga Mana, n'umushinga we ndawukuranitsemo, ndagusabye ngo ugendane nawe Mana, agendere mu mbaraga zawe, umukomeze Uwiteka, umubere umuterankunga ukomeye, umukomeze Nyagasani, kandi ibyo azakora byose icyubahiro cyawe kizagaragara mu Mana. Uwiteka ntakuru uzamugeza ngo yibagirwe yuko ari wowe wamugejeje Mana. Nishimiye yuko ugiye kumuhindurira amateka, nishimiye yuko ugiye kumuhindurira izina, nishimiye yuko Uwiteka Mwami Mana hari ibikomeye ugiye gukora Mana, izina rye ugiye kurikomeza, kandi izina ryawe rigiye guhabwa agaciro mu byo ari gukora byose Mana. Urakoze kuko umuhaye umugisha, urakoze kuko umwujuje imbaraga, urakoze kuko ugiye kumukomeza, urakoze kuko uramugenda imbere, urakoze kuko uramutera inkunga, urakoze kuko uramukomeza Mwami Yesu, urakoze kuko ugiye guhagararana nawe kubyamuteraga ubwoba, agiye guhagarara yemye kuko ari wowe utsinzi we Mwami, ni wowe uramuneshereza Data. Urakoze Mwami Yesu, shima kandi uhabwa icyubahiro Mana, shima Mwami Yesu, shima Data, shima Mwami, ni mu izina rya Yesu dusabye twizeye, amen. Imana iguhe umugisha, uzahaguruke. Niba uri muri politiki, urugendo rwawe ruzamere nk'urwa Daniyeli na Yozefu, kuko urimo kubaha Imana, Imana izakugeza kure. Niba uri umucuruzi, Imana izaguha umugisha, kuko uzagendana gukiranuka utazibagirwa izina ry'Imana. Kandi niba ushaka kuba umunyabwenge, ijambo ry'Imana ravuga ngo ubuze ubwenge niba uri mu busaba Imana, Imana iragutanga. Ubwenge bwa mbere ni ukubaha Imana, naho ubundi bw'isi ni inyongera. Iyo wubashe Imana ntako Imana itaguha. Iyo wubashe Imana ntako Imana itakugeza. Iyo wubashe Imana nta na kimwe Imana itaguhindurira. Imana ishobora byose. Imana iguha umugisha. Urakoze kuba uhisemo gutinyuka kandi ugafata Imana ukuboko, kugira ngo mugendane mu byo mukora byose. Imana ikugirire neza. Murakoze. Imana iguhe umugisha, ugire intsinzi nziza. Amen.